Irungu rya noneho nzarishobora ra? Ndabona bitazoroha rwose. Mbega irungu, mbega irungu. Ndabona Majike yanyihamagariye ko mwitabe. Numva icyo ambwira wenda irungu ryashira. Hello. Umeze neza cyangwa ufite ikibazo? Oya, ameze neza nta kibazo mfite. Wowe se bite? Ameze neza. Hanyuma se umugabo wawe ariyo? Ja mugabo nawe uhari wakumva ukuntu mama agenda kugutekereza se? Hanyuma gusa kubwira erega hari uburyo imitima ikururana sha, imitima irakururana. Gusa wacyanyibuka? Ntabwo nakwibagirwa sha, nubwo wanyanze ugasanga uriya mukire, ariko nzi ko bitakunda kuko dutandukana igihe cyose. Umukire se wanjye ni umukire ku mafaranga, ntanganiriza, ntaba ahari, ahera ku wa mbere agenda, irungu riba ryanyishe. Hanyuma se nta kuntu twazahura tukongera tukaganira? Muri iyi minsi azagenda kandi ashobora kuzatindayo. Mugana rero kugira ngo njye nirirwa nicira isazi mu jisho, naguhamagara ukareba twaba twibereye kumwe tukaniyibutsa bya bihe byacu twahozemo. Erega nibyo rega ubundi niwe wari uwanjye nubwo wagiye. Nzi ko nta kamugisha wagira nanjye kandi simba ntuje. Ready? Ubwo rero urabyumva niwe wanjye, ntazabe ariwe untenguha. Humura ndahari wese, amaguru n'amaboko, kuva ku mano kugera ku musatsi. I'm ready. Okay. Sawa rero, bye. I miss you. Okay, I love you too. Sawa. Nsezera kame nsezera. Ngiye muri misiyo. Ntabwo urabizi naragusezeranyije ko mfite urugendo muri iyi minsi rw'akazi. Damu urabizi ndakwizera. Okay? Nizere kuzasiga amahoro. Kugenda se umeze nkaho wishimiye kugenda. Ndumva narakaye. Tugomba gukorera igihugu kandi. Ku buryo wabyishimiye ukagenda uri gusiga, njye twumva narakaye. Oya ntabwo nabyishimiye ariko tugomba kwitangira igihugu cyacu. Okay, basi. Ni ikibazo. Uzagira akazi keza hano. Ujye unzirikana nyine azajya uri hose. Gusa nzagukumbura. Nzagukumbura. Kandi uziteho. Okay, nzakubera umwizerwa. Ugire amahoro, Imana ikurinde. Okay, twagenda. Wowe cyangwa kuroba Iminsi ni ni karibu. Ewe. Kuba ufite isoni. Naho ubundi noneho nyuma kukubona nibutse za ndirimbo najya nkuririmbira mbere ntazibuka. Ni ukuri mbiheruka kera. Umugabo wanjye se ngazi no kuririmba, uririmba nk'ikirwangarwanga. Ariko mbikubwira, nakubwiraga inti uriya mugabo afite amafaranga. Ukabona ntiwakundaga nk'uko amafuti. Nuko turirimba indirimbo za Nasara sha. Za Nasara yari iyandera. Ngo songere ndirimbe yari iya Meddy. Ari akandi kari kagezweho. Nta kari mu baririmbaga ahantu hose uca ukumva kukaririmba. Genda, genda Brenda uri mwiza. Urahibuka? Usigaho w'icyuma. Oh, humeka icyuma. None kuri kuririmba gutyo, uru rujwi rwabaye nk'urw'abasaza. Ufite parike nziza. Oya ntabwo ari parike. Ahubwo nibutse, unyibukije, naje ngeze hariya Nyabugogo, mpasanga iteraniro, abapasiteri, abadive, abarokore, abagatulika, bose bateranye. Izi ndirimbo bari kuririmba: "Satani tumugire dute? Ndamutatamura." Oya. Ndamutatamura, ndamutatamura. Abantu bose bagiye mu mwuka. Warahindutse. Oya, nta guhinduka, ni cya gikabyo cyawe, ndacyari wa wundi usanzwe uzi, ndacyari we. Harya ufite imyaka ingahe? Ayo by'imyaka uretse kwimbaza. Noneho iyo chorus nkubwiye ikimara kurangira, Oya. bahise bashyiramo indi ndirimbo. Hari indirimbo bahise bashyiramo ngo "Weko weko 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 bum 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 weko weko." Oya, amaji, uretse gato. Ndi kukubaza imyaka ufite, ndagushaka kuyimbwira. Uzi ko ukimeze nk'umwana ufite imyaka 12? Ufite imyaka ingahe? 29. Yose ni yawe? Uzi ko mbona urwaye intinyi utari kunyegera? Kukwegera se? Gukubita ibitovu. Kukwegera. Hariya nibyo gusa hari hanze. Aha. Ego ba. Kanzikiza. Iki ni igice usigaye ugendana nawe? Ni umukandara, iyi ni imashini. Urubyiruko rw'iki gihe musigaye mwambaza si imishumi. Oya, aka ngaka ni akantu k'abasitari. Kugisha ukuri ngo nta ceinture wambaye. Ceinture biriya biracyagezweho. Muri iki gihe. Mw'abagabo banyu mwambaje imikoba. Uvuga ngo aka ngaka, aka ni imashini, ni iri duka ryogoshaga. Abantu se bagira amaduka yogosha cyangwa bagira salon? Madamu, byagenze bitera mpamagara inshuro enye. Nari nyikubwira, uvuga ngo iyo ngeze hano ndacaginga, ncaginga mbese. Uzi ko nari nzi ko uje kumpa inkuru zidasanzwe? Reba hano, reba hano nyawe. Ese ko ufite ubwoba? Iyo ni inyoni, nta majwi uri kumva? Ni inyoni. Ufite ubwoba? Chérie. Ngwa. Chérie, biteze se? Byagenze bite ko waryamye noneho wafunze? Ibitotsi byari bimereye nabi. Yego, urukumva. Ahantu rwose hasigaye hari ibitotsi. Hakenewe bishira. Bari babiturutse. Ibyo narindiriye kwa gisensi. Madamu, ibi nuko wasigaye ku ruhu mufata mu buhe? We, amaboko hasi, amaguru mu kirere, vuba! Yesu we, Yesu we. Cyakira ikamba we. Yesu we. Muhane, muhane ku Yesu we. Yesu we. We, hano wageze kuma we, waje kangahe? Yesu we. Uru ni urugo rw'imbwa sha hasa, eh? Yesu, sinigusambana. Babarira. Kanigure, kanigure we, kanigure. Ntacyo mwakoze, hajya ngo urigura. Nifite ikibanza rwose hano hepfo i Remera, ndigura rwose. Kibanza. Ndigura, kirimo nka miliyoni nka 7. Okay, baza n'urupapuro nyandikira. Rwose kugira mpe nabyanga. Koko aha ni ahantu hatavogerwa. Ntabwo havugiye. Wakirigisa inkuba, wakirigisa inkuba. Ntabwo mvuga. Andika. Cyampamagare n'umugabo wanjye. Vuba, andika. Njyewe JD Magique ngurishije ikibanza andikaho. Andika: ukigurishe na bwije nkozi iki obidongo ondende. Ikibanza giherereye i Remera. Remera. Remera y'Abaforongo, Abaforongo. Nkigurishije cash, ngewe JB Magic, ndabyemeye, ndabyemeye. Shiraho n'abagabo, inshuti za Wahamagara n'umugore wanjye. Shiraho abagabo. Abari bahari. N'umugore ntacyo, n'umugore mushireho. Abari bahari nandikeho nduko. Kikinura. Umugore wanjye. Umusore ukavugisha rwose amagambo atatu. Abari umugore wanjye Mukesha, ndawe ndamuhamagara Mukesha. Narangije. Bamuhamagara umugore wawe sasa. Hamagara umugore wawe. Zivuga. Mama yanjye. Hamagara vuba. Umusore. Ngwino, hari akadiru ndimo gukina ku mwambasaderi witwa Bwije Nkoziki Obedongo. Harimo amafaranga da menshi cyane ahubwo. Uraca ruguru mu mujyi, urebye ruguru yo mu mujyi, ukazamuka mu mujyi ruguru kuri cya gipangu cyo kwa Obedongo. Ubaze ngo ni umukire witwa Obedongo, ngo nimba ari Bwije Nkoziki, nta wundi ibyo akora, ari umwanzi n'umwambasaderi, baramuzi bose. Iriya ngofero. Haguruka wicare hariya neza. Utagira n'umenya ibyabaye. Cara neza. Ikibanza ubu nta cyabaye uretse cya kibanza ngiye kukungura amafaranga kuri wakiguze ukawukingurisha 10,000,000. Wabyumvishe neza, ajya wakiguze zingahe? 7. Wakiguze 7 none nkunguyeho miliyoni zingahe zose, niyo mpamvu ukingurishije. Wabyumvishe neza. Ndahabaye. Gosomera madamu yawe uko bimeze. Ngo habaye iki? Ni cya kibanza nari nungutsemo. Kanza nkusinyire byanditse mu nyandiko. Njyewe JB Magic na Mukeshimana tugurishije ikibanza 15,000,000 giherereye Remera y'Abaforongo, kiguzwe na Obedongo Bwije Nkoziki, akaba twemeranyije 15,000,000, kiguzwe na Obedongo Bwije Nkoziki. Abari bahari n'abakurikiye. Aya mafaranga yose baraduha. Twakize no gusimbuka kuko baraduha. Umugore asinye. Peter dusinyire. Nanjye ndicaye ariko pe. Ndanywa mushaka. Ndanywa mukozi. Hereza na Magic asinye. Ariko mwari tuboneranye. Ngewe Magic umwana wo mwirasaniro gishinguro ku murambo mu rugo rwa Kimara insinye mutarama amafaranga yanjye. Mvire tujye twubahiriza ibyanditse ntimukinyuremo nk'abayobozi. No arambwiye ngo twubahe ngo ni 15,000,000 cash, none ari he? Twabyumvikanye tujye dukora amasezerano twajyanye, ntabwo amasezerano nayanditse, amasezerano atanditswe nta kagererwa. Dukurikize data. Uri umugore kandi warize. Ntabwo nzi gusoma, ntabwo nzi gusoma. Ngaho musoma. Ibi amasezerano twagiranye urayazi cyangwa ntabwo uyazi? Nayo yanditse hano. Ariko Nayo yanditse hano, ndasinye, ariko mwubahirize amasezerano. Serivisi aba ari igihugu. Simuzi gusoma, simuzi gusoma. Ariko urabizi mada, enda hano. Serivisi aba ari igihugu.